Kristo rero niwe butumwa bwiza, nicyo cyambere. No vuga ngo iyo abantu bataramwakira icyo baba bakora cyose ntago baba barakaze kuba abantu bizera umwami Yesu. Umuntu ashobora kuba afite anateranira ajya mu rusengero ariko Yesu yamubona akabona ameze nk'umuntu nyine utarakizwa. Kubera iki? Kubera ko kujya mu rusengero kw'Abisiraheli ntago byavuga ko bakiriye umukiza Yesu Kristo. Ibisarurwa birahari no mu Rwanda, duhere no mu nsengero. Ariko noneho hanze y'urusengero none byo ni byinshi. Nibwira yuko ahantu hambere tugomba kuba abasaruzi ni mu miryango yacu. Erega umwami Imana ntabwo itinze isezerano byo kugaruka kwayo nk'uko abantu babitekereza, ngo ahubwo itwihanganira idashaka ko ari n'umwe warimbuka. Ngiye kuba ikaze kuri CCL TV. Uyu munsi turi kumwe n'undi mutumirwa. Ni mushya kuri CCL TV ariko ntago azongera kuba mushya kundi. Reka muhe ikaze nabatwibwira. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Bisangwa Pacifique, nkaba ndi umuvugabutumwa, nyobora umuryango w'ivugabutumwa witwa Tubasange. Ni umuryango ushishikariza itorero gutwara ubutumwa bwiza ahantu hose, ariko cyane cyane aho ubutumwa bwiza butaragera. Pasa bivuze byose. Avuze ko n'umuvugabutumwa nawe ari mu bavugabutumwa bagiye kujya babana natwe kuri CCL TV muri ya ntumbero nk'uko nabivuze yo kugira ngo Yesu atubere urufatiro. Avuzemo ikindi kintu reka nacyo nyivuge mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Avuze ngo ni akuriye umuryango w'iyogezabutumwa cyangwa se w'ivugabutumwa bita Tubasange, cyane cyane aho ubutumwa bwiza butaragera. Ibyo ngibyo ndumva ko araza kugera naho aza kubitubwira. Uyu munsi rero ikiganiro cya mbere tugiye kugirana n'ubundi gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Wowe dukurikiye ureba ahantu uri, ushobora kuba uri mu basaruzi cyangwa uri mu bisarurwa, biraterwa. Pasi araza kudufasha kudusobanurira, araza kudufasha kutuganira kuri, turakoresha ijambo riri muri Bibiliya muri Matayo 9:36 kumanuka 38, ariko Pasi araza kubidusobanura uze kureba ahantu uri. Ibyo nuza kumenya ahantu uri biraza kurangira wamenya aho uri kandi uza no kureba akazi kawe muri uyu murimo. Pasi ikaze. Urakoze cyane. Ndumva ukuntu twatangira, reka turasome muri Matayo ibice 9 dore ku murongo wa 35. Yesu agenda mu midugudu n'ibirorero byose yigisha mu masinagogi avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami, akiza indwara zose n'ubumuga bwose. Abonye abantu ko ari benshi arabababarira kuko bari barushye cyane basandaye nk'intama zitagira umwungeri, maze abwira abigishwa bati ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Nuko rero mwinginge nyiri ibisarurwa yohereza abasaruzi mu bisarurwa bye. Amen. Aya magambo Yesu yavuga birumvikana ko yabwiraga abigishwa be, ariko haruguru agatoya yaramaze gukora ibitangaza byinshi, yamaze guhumura impumyi, yamaze kugabura abantu, yaramaze gukora ibintu bitandukanye. Ariko abonye abo yabwiraga barabisirayeli bari bo mu bwoko bwe, ababona ukuntu bameze, abona bameze nk'abantu barushye badafite umwungeri. Wakwibaza uti se ni gute bishoboka ko Abisiraheli bafite amasinagogi, bafite abantu bateranira, bafite abantu bajya gusengera, ku buryo umwami Yesu ababona akabona bameze nk'abantu badafite, kandi bafite n'ukuntu baniga Imana yabo. Yego, Imana barayizi, bafite abantu bateranira, bafite ibintu byose. So icyambere navuga kuri ibyo, umuntu ashobora kuba afite anateranira ajya mu rusengero ariko Yesu yamubona akabona ameze nk'umuntu nyine utarakizwa. Kubera iki? Kubera ko kujya mu rusengero kw'Abisiraheli ntago byavuga ko bakiriye umukiza Yesu Kristo. So birashoboka ko abantu bamwe bashobora kuba bari aho ngaho bibwira yuko kuko nsenga, ko mfite ahantu mbarizwa, akora ko nshobora kuba nkora ibintu byiza, ibyo birahagije kugira ngo Imana inyemere. Mu yandi magambo, abantu badukurikiye nk'uko twatangiye tubivuga, harimo ibisarurwa n'abasaruzi. Hari n'igihe waba uzi kuri umusaruzi nyamara nawe ukiri igisarurwa kubera ko ujya mu materaniro nk'uko bivuze ariko utarakizwa cyane. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane muri context y'u Rwanda. Turi mu gihugu hashize imyaka irenga 100 ubutumwa bwiza bwaraje mu Rwanda, ariko urebye haracyari ikibazo cyo gusobanukirwa ubutumwa bwiza. Icyo ni ikintu rwose umuntu atabura kuvuga yuko abantu bake mu Rwanda aribo bashobora kuba bumva neza icyo bisobanuye kuba umuntu yarakijijwe by'ukuri. Icyo rero nabivugo gito cyane ni iki ngiki, nuko icyambere ni ahantu bihuriye no kubusenga cyangwa ufite ahantu barizwa. Icyo rwose ni ikintu umuntu agomba kubanza gusobanukirwa. So Kristo Yesu icyamubabaje no kubona abano bantu
badafite umwungeri wo kubaragira wo kubahereza ijambo ry'Imana, abona rwose bararushye cyane. So Kristo rero niwe butumwa bwiza, nicyo cya mbere. Ni ukuvuga ngo iyo abantu bataramwakira icyo baba bakora cyose ntabwo baba barakaze kuba abantu bizera umwami Yesu. Kumwakira rero nabyo ni ikindi, kubera ko abantu bose bashobora ati naramwakiriye, ni imvugo yoroshye kuyivuga, ariko kumwakira Yesu ndashaka ngo mbihuze n'aya magambo akurikira. Yesu Kristo amaze kubabwira aravuga ati musenge kugira ngo data yohereza abasaruzi mu bisarurwa bye. Ubwo arimo kubwira abigishwa be, arangije ku murongo wa 10 w'ibice 10 nako igice cya 10 ahita atoranya abantu 12 bo kuzajya yohereza kugira ngo bagende babwirize ubutumwa bwiza. Now reka mbabwire ikintu gikurikiraho. Muzi ko ababwira ngo mugende gusa mu midugudu ya Isiraheli, no kuvuga ngo mbere yo kugenda kubohereza ahandi hantu mubanze mugende mubwire bano bantu, n'abandi magambo mugende mubasobanurira ubutumwa bwiza. So message rero batwaraga ni iyi ngiyi. Bari barabonye umuntu waje yari yarasezeranijwe n'Imana. N'uwangu ku Bisiraheli Mesiya yari yarasezeranijwe n'Imana. So Mesiya ni iki rero? Mu ijambo rimwe ni umukiza, ni umucunguzi. Kubera iki ari umucunguzi? Nuko turi abanyabyaha. Urumva niba umuntu ari umunyabyaha nta kintu na kimwe yakora kugira ngo yikize. Uwamukiza numwe ni Kristo Yesu. Yamukijije ate rero? Na hano mbere yo kwapfa, hano Kristo ntabwo arapfa, ariko still arimo gushaka kugira ngo n'Abisiraheli bamenye waje watumwe n'Imana kugira ngo abakize. So kuri twebwe rero nyuma y'urupfu rwe kubamwizeye bose, urupfu rwa Yesu Kristo nirwo nzira yonyine ikiza umuntu ibyaha bye. Urupfu rwe no kuzuka kwe, of course urupfu no kuzuka kwe. Hanyuma kubyizera rero ntabwo ari ibintu tuvuga n'amagambo gusa. Kubyizera no kubyakira bigahindura ubuzima bwawe, no guhinduka wowe wese. So kwizera rero ni ikintu Imana ikora, ntabwo ari njye ugikora, ariko Imana iyo yamaze kuma ko kwizera umwuka wera ambyara bwa kabiri. Iyo namaze kuvuka bwa kabiri rero ntabwo nkomeza kuba ari wa wundi wa kera. Ikindi rero mbona abanyarwanda batarasobanukirwa cyangwa se abantu benshi batarasobanukirwa, ese iyo wamaze kubyizera niki kiba cyakubayeho? Iyo wamaze kubyizera ikintu kiba cyakubayeho nuko uba wababariwe ibyaha byawe. No kuvuga ngo iyi Imana ikureba ntabwo ikikubaraho ibyaha, kubera ko urubanza rw'ibyaha Yesu yamaze kugwishiraho. Mwanya magambo ubu ngubu ufite gukiranuka kw'Imana, Imana niyo ikubara gukiranuka kwayo. Ibyo bitandukanye n'abantu babivuga ngo noneho nishaka nkora ibyaha. Icyo ni ikindi kibazo, icyo ni ikindi kibazo, ni topic y'ubutaha. Icyo ni ikindi kibazo. Ndashaka kugaruka ro ku bice 10 nanone. Arababwiye ngo mugende, ariko ukiraho Pasi arakanu abantu badukurikiye nshaka ko bumvamo. Urumaze kutubwira, urimo utweretse ko bari bategereje Mesiya, kandi utubwira ati yamaze gutegura 12 abohereje kujya kureba cyangwa se kubwira abantu wa mu Mesiya, kandi Mesiya bari bazi ko ari umucunguzi. Ikindi aba bantu bo ntago amagambo yabo bagiye bamuvugaho, bagenda bavuga ati twaramubonye, twabonye. Ikindi aba bantu bari barimo guhuzwa n'ibyanditswe. None ukira aho ngaho reba abanyarwanda nyine turi muri ya context yacu turimo, abanyarwanda bari mu rusengero, bamwe barabwirwa Mesiya, aho se bo kukibata baba none bakiraho ku idini kandi none babwirwa Mesiya. Ndashaka ari usobanura ikibazo cyabayeho. Reka ngikubwire, nuko hari ukuntu tuba mu rusengero, mu by'ukuri abantu bakaza baje kumva Kristo, ariko bageramo wareba ibivugwa muri urwo rusengero bakabaramo Yesu, Kristo akabura. Okay, that's the point. Icyo ni ikibazo. No kuvuga ngo impamvu navuze ngo abantu bashobora kuba bari mu rusengero badakijijwe ni ikintu cyoroshye cyane, nuko ikiri mu rusengero gishobora kuba atari Kristo, ari ibindi bintu. Urumva? So nkunda ukuntu wise ino TV uyoboye Christ Centered, nuvuga ngo ibintu bishingiye kuri Kristo. Nuvuga ngo dushobora kuba turi mu rusengero dukora imirimo myiza, ariko ibyo dukora bidashingiye kuri Kristo. Naho rero ushobora kuba wakwibeshya yuko ubwo nkora ibi nibi, ubwo wenda mu rusengero bambwira gutanga ngatanga, ubwo bambwira gusenga, ubwo bambwira ibintu bitandukanye, namara gukora ibyo bintu byose urusengero rumbwira, ngewe ubwanjye nkahita nibwira yuko ndi umwe mu bakijijwe. Mu yandi magambo reka tubivuge dutya, madukurikiye babyumve gutya. Pasi ibyo ari kuvuga ni nko kuvuga ngo ni wowe ugiye kugenda baguhaye karine yanditseho ngo kora, none wamara gukora kumva ko ukijijwe.
kandi mu byo Pasi ari kuvuga ni ukugaragaza ko ibyakorakora ntabwo ari byo bisobanura ko ukijijwe cyane rwose. Yes. Cyane rwose ni ukuvuga ngo icyo ni ikibazo ariko ntabwo ariho dushaka gutinda cyane. Ikintu dushaka gutinda cyane ni ukuvuga ngo ibisarurwa birahari no mu Rwanda duhere no mu nsengero. Yes. Ariko noneho hanze y'urusengero noneho byo ni byinshi. Ni ukuvuga ngo noneho mu munyarwanda hari abantu benshi, yego hari abantu benshi cyane Yesu akireba akabona rwose bameze kwa kundi nyine umubabaro. Hano baravuga ngo agira agahinda, arabababarira cyane kuko barameze nk'intama zisandara. Hari abandi bantu Yesu abona bataraza mu rusengero ariko yabareba akababonamo nk'intama. Ni ukuvuga ngo iyo Kristo areba abantu yacunguye ababonamo nk'intama zibura gusa umuntu wazibwira ngo ngwino. Hari n'ahandi hantu muri Yohana avuga ngo mfite intama zanjye nyinshi ariko ziri hanze y'urwuri, ngo nazo ngo nzazizana ngo maze zinjire ngo mu rwuri ngo zibe umukumbi umwe. So iyo Yesu rero areba abantu we abareba muri picture yindi yo kubona iyo aba babonaga umuntu wajya kubabwira. Gusa nabanje gusasira mu rusengero ariko aho dushaka gutinda ni babandi nono bataraza no muri urwo rusengero batarabona n'umuntu ubabwira ayo makuru. So hari ibintu bibiri rero mu Rwanda, amakuru abantu bashobora kuba bayafite kandi nibwira ko abenshi ibimvuze bashobora kuba babyumva ku maradiyo niba atajya no mu rusengero afite umuvandimwe we. Mbega hano mu Rwanda dufite amatorero y'ivugabutumwa abasha kuvuga Yesu akabasha no kumuvuga uko turi kumuvuga aka kanya arahari. Gusa twamaje kuvuga ngo nayo abenshi bagenda batakaza umurongo wo kuvuga Kristo bivugira ibindi bintu, bagatinda kumigisha, bagatinda kubifatika, bagatinda ku iterambere rya hano mu isi, kandi bakavuga ngo ibyo ni by'Imana idushakaho, nyamara si by'Imana idushakaho, ibyo ni ibindi Imana iduhereza kugira ngo twagure ubwami bwayo nk'abasaruzi. Ni ukuvuga ngo abasaruzi bakenera ibikoresho byo kujya gusarura. Urugero, niba ngomba kuvuga ubutumwa bwiza nkenera amafaranga ya taxi, nkenera amafaranga y'ibintu bitandukanye, cyangwa se nkenera inzu yo kubamo kugira ngo mbashe kubaho nkorera Imana. Ibyo ni byo abantu batindaho, niba navuge n'impamvu Imana biduhaye ko ari ibikoresho tugomba gukoresha mu bwami bwayo. So ugasanga abantu bari mu rusengero bari gutinda ku bintu bifatika niba nabivuge mu rwego rwo kubikoresha mu kugira ngo wa Kristo amenyekane. Now abandi rero bari hanze rusengero nibo dushaka kuvuga bakeneye uwo kubabwira. Hano mu Rwanda barahari. Nibwira yuko hamwe n'ukuntu iterambere rigenda riza mu Rwanda birashoboka yuko dushobora kuzagira generation itazi Yesu kandi mu by'ukuri papa we amuzi cyangwa mama amuzi, ariko nadafata umwanya wo kwicaza umwana we reka mbihere mu muryango. Nibwira yuko ahantu hambere tugomba kuba abasaruzi ni mu miryango yacu. Niba koko waramaze kwizera Yesu ukaba ufite urugo nk'uko ndufite, ukaba ufite umwana, ukaba ufite umukozi mu rugo, ntabwo nibwira yuko wajya kujya kubwira abandi biyo hirya wasize umwana wawe, wasize umugore wawe, wasize abo mubana mu rugo rwawe. Niho kuvuga ngo urashaka kujya gufasha abarwayi bari hanze iwawe abana bawe barembye cyane. So ahantu hambere umwana akiri mutoya niho hantu hambere ndabwira abantu banyumva bavuga ko bizeye Yesu Kristo. Niba Imana yaraguhaye umugisha wo kugira urubyaro, impamvu Imana yaruguhaye, Bibiliya avuga ngo impamvu yaremye umugabo n'umugore ni ukugira ngo habone ku rubyaro rwubaha Imana. Ntabwo ari ukugira ngo tworoke tube benshi nk'uko abantu bamwe bavuga ngo reka tubyare tube benshi. Ni ukugira ngo haboneke abantu bubaha Imana. So ku bantu rero babyaye ahambere ho guhera ni mu rugo rwanyu. Ntabwo twe dutanga agakiza ariko dufite ubushobozi bwo kubwira umwana tukawumenyereza inzira akiri mutoya. Pasi ukiri aho abantu bameze nkanjye batarabyara bataranashaka, Pasi natwe ari tuvugaho ngo natwe dukwiye kugira icyo gitekerezo, so kujya gushaka ngo tubyare twuzure isi, ahubwo ni ukubyara abantu bubaha Imana. Ubwo nari nivugiye n'abandi. Nawe ufite umuryango, ibyo byose barakubona. Ababyeyi bane badakijijwe barakubona. Hari ukuntu wenda babanza barwanya ibyo ubamo bavuga ati uyu mwana yataye ubwenge, ariko iyo bamaze kukureba bareba ubuzima bwawe bakabona warahindutse. Ibyo byose nta mubyeyi nubwo yavuga ngo ibintu byo warokore simbikunda, ariko iyo abonye ukuntu wahindutse muri character urumva ko agakiza karaduhindura. Ubutumwa bwiza baradushepinga tukaba abandi bantu bashya. So iyo barebye imyitwarire yawe batangira kubona ko uyu mwana ibyo byose nubwo birabinabiyemo ntabyemera ariko ni umwana mwiza. So ibyo rero ni urufatiro rwo guheraho ubabwiriza, kuko imbuto zawe zitangira kukubera ahantu ho guhera uvuga. Reka ngosora akantu kamwe
abantu bajya bitiranya ni ijambo ryavuzwe n'umwe mu bantu bavuze ibintu bikamamara ku isi ngo tujye tuvuga ubutumwa bwiza ngo n'imirimo ngo cyangwa se ngo tujye tugerageza ngo gukoresha ubuzima bwacu ngo niba ngombwa tuvuge mu yandi magambo ngo imbuto zacu ahantu ukiri kukavuga benshi bahisemo ko ngo imirimo ivuge nubwo utavuga. Yego, ntabwo ari ibyo nibyo. Bibiliya ivuga ko kwizera kuzanwa no kumva kandi kumva ijambo rya Kristo. So rero nta kuntu abantu bakureba ngo bakizwe, ahubwo barakureba bakavuga ati ibyo uvuga ndabyemeye bitewe n'ibyo ndi kukubonaho, ibyo uvuga ndabyumva. Mu gihe rero imbuto zidahari uravuga kati rekera aho ngaho rwose reka umva hazavuga abandi. So urumva aho ngaho niho ntekereza yuko mu rugo abantu baba bakuzi, nta muntu wishushanya mu rugo, nta muntu wishushanya aho aba umunsi ku wundi. Muri famiye niho hambere. Aha kabiri rero twese dufite abantu tubana nabo, dufite akazi tubamo, buri wese agira sako abamo umunsi ku wundi, mu ishuri hehe nahe. So iyo tuvuga ngo ibisarurwa ni byinshi, biri ahantu hose, yaba ari mu rugo rwanyu birahari, yaba ari mu kazi aho ukora birahari, ku mashuri aho wirirwa hose birahari. Okay? Aho turacari muri context y'u Rwanda, aho twebwe tuzi ubutumwa bwiza twabwize dushobora kubwira abandi mu rurimi rwacu bakabyumva. Bakabyumva nta kibazo, nk'uko nacyagiye Yesu yabwiye ngo mubanze mu ntama za Isiraheli aho ngaho iwanyu abantu babyumve neza. Yesu yabanje kubabwira ati mubanze mubibwire bene wanyu. Umva rero ikintu gikomeye rero, uzi ko Yesu atababwiye ngo bagarukire kuri bene wabo gusa. Aho rero niho hantu ushaka kubwira abantu ibyo dukora. Abantu bamwe nibo bakunda kumva ko Pacifique ibintu byo gutwara ubutumwa bwiza mu mahanga, ese hano mu Rwanda nta butumwa bwiza bakeneye. Namaze kubisobanura. Umuntu wese aho aba yavuga ubutumwa bwiza. Ariko none tekereza, hashize imyaka 2000 Yesu amaze kuzuka, yapfuye arazuka, arangije kuzuka, amagambo abwira abigishwa be ayangaya nayo muri Matayo 9 yo kubabwira ngo musenge kugira ngo data yohereza abasaruzi. Arangije mu bice 10 arabohereza, batangira kujya kuvuga ubutumwa bwiza. None amaze kuzuka, Matayo 28 noneho mbere yuko asubira mu ijuru, amagambo yababwiye ya nyuma agahita azamuka. Yarababwiye gutya, nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa. Urumva ijambo ni yose ntago yakuyemo amwe namwe, ni yose mu bahindura abigishwa. Arangije none Luka we abyandika neza mu gitabo cy'ibyakozwe n'umwe, arababwira ngo muheri Yerusalemu, urumva handi wanyu, mugere Yudaya naho ni wabo, mugende Samariya ni bene wabo ariko batandukanyeho gatoya, ariko ngo nimurangiza mugire ku mpera z'isi. Birasobanutse yuko uyu mugambi w'Imana wo gucungura abantu ntabwo wagombaga kugarukira muri Isiraheli. Ni umugambi Imana yatoranyije kuhera muri Isiraheli ariko ukazakwira amahanga yose. Niyo mpamvu natwe nyuma y'imyaka myinshi tudafite ubutumwa bwiza, hari abantu bavuye mu bihugu byabo kuko bari baramaze gusoma aya magambo, kuko baramaze kwizera ibyo Yesu yababwiye, baraza baza mu bihugu byacu tutazi Yesu Kristo baramutubwira. Ibyo rero ni ahacu rero. Ikibazo rero kirabaza ngo ibisarurwa ni byinshi, uyu munsi ni byinshi cyane ariko kubera icyo ari byinshi cyane nuko isi abaturage bahora biyongera umunsi ku wundi. Icyo ni cyambere abantu bagomba kuvuga. Isi yose ahantu hose abaturage bagenda biyongera. Cyane muri Afrika ndetse no mu bihugu bya Aziya niho haba abantu biyongera cyane ku muvuduko munini. Ariko si cyo cyonyine, hari abantu noneho bo bari ahantu badafite wa muntu nkanjye nawe wababwira bene wabo mu rurimi rwabo Yesu Kristo. Uraho ngaho turabona ko abantu bari kwiyongera, kandi ubutumwa bwiza bugomba kujya ku mpera y'isi, ibisarurwa ni byinshi. Bivuze ko aho hantu abantu batashobora kuvuga mu rurimi rwabo babwire Yesu, naho ni ibisarurwa ushaka kuvuga. Ni ibisarurwa. None ni ibisarurwa byinshi bidafite n'umusaruzi hagati yabo. Urumva abantu bitandukanye, twege mu Rwanda twicaranye ubutumwa bwiza kandi ifite umuntu uvandimwe wanjye udakijijwe, ifite n'umukozi umushuti yanjye udakijijwe, ariko ashobora kumubwira. None n'imiryango nk'uyu ngurimo wabivuga, bafite n'amaradiyo n'ibiki byose bivuga ururimi bumva bakabasha kumenya Yesu. None abandi bo bari ahantu badafite n'uwababwira. No kuvuga ngo bose uko bakabaye mu muco wabo mu rurimi rwabo nta muntu n'umwe wo kubabwira. Abo bakenera rero umuntu uvi wabo nkanjye akajya kubasanga. Niyo mpamvu umuryango wacu twahise ngo tubasange, akajya kubashaka aho bari kugira ngo ababwirize ubutumwa bwiza. Ntabwo tugenda kuko hano twarangije umurimo abantu babyumva.
i Yerusalemu ntabwo barangije umurimo ngo bamenye kugenda ngo bambuke i Samariya. Ahubwo ikintu cyabayeho ni uko bakomeje gutinda i Yerusalemu baryohewe, maze Imana irababwira ati ko se mwebwe mwatorero mwe narababwiye ngo mutware ubutumwa bwiza, none mwagumye ahantu hamwe. Uzi igihe bambutse ni mu bice 8. Ni bice 8. Ubwo aho kantu rakavuze mpita nibuka rimwe narimo gukora Bible study mbona soma commentaire y'umuntu umwe ngo bari banezerewe comfort zone. Nari Imana mbona ko mu gihe itaye bakuzamo kubakeburaho gato ntibari buyivemo. Kandi uko nkuko bivuze nibwo bahise bagenda bose batangiye kujya Yudaya, Samariya, habayeho akarengane. Stefano baramwishe, bamaze kumwica bamuteye amabuye, nibwo tubona abantu bo mu itorero rya Yerusalemu batangira gutatana. Biri kavuga ngo aho bagiye batatanira batangira kuvuga ubutumwa bwiza, nibwo tubona Filipo noneho agenda noneho abwiriza ubutumwa bwiza. So nyuma wa mugabo wishe Stefano Sauli nibo wongera guhura n'Imana ikamukiza noneho ikahita imugira noneho intumwa yo kujyana ubutumwa bwiza mu banyamahanga. So ubwo rero guhera icyo gihe ubutumwa bwiza bugomba kubwira mu mahanga yose. Pasi ukiraha abadukurikiye babyumva ibyo twagiye tuvuga ni ibyanditswe, kandi ibi byanditswe ngiye nsigaye mbona ni byanditswe kiriya gihe ariko bifite ubuzima nonaha. Umuntu umwe nigiye kumubwira ngo Bibiliya kuri ngewe igira ubuzima buri present iteka ryose. Uyu munsi ifite ubuzima, nitujya no muri 2030 izaba ifite ubuzima bw'icyo gihe. None Pasi ibi bintu tumaze kuvuga bye bisarurwa byinshi ndagira no bitwereke mu isi ya none. Urashaka kuvuga imibare none uko arubirimo nubwo sinzi ukuri bigerageza kuduha ishusho rumaze kutwereka ukuntu abantu ari kwiyongera mu isi, kandi abo bantu Yesu arabari bakagira agahinda kuko ni ibisarurwa byabuze umungeri, byabuze umusaruzi. Mbere yuko tuza kujya kureba ngo abasaruzi ni bantu ki, ni babandi bagiye ubanza kutwereka ko bakwiye kuba bazi Yesu Kristo, ariko nonaha banza dufashe utwereke ko mu Rwanda hari ibisarurwa, none tujya no hanze twereke ishusho byose muri rusange. Reka ndeke kujya kure, njyewe aya makuru nyumva ibinkubwiye, njyewe nk'umuntu wakuriye mu Rwanda numvaga abantu bose bazi Yesu. Urumva n'icyo umuntu ahita atekereza, niba narakuze bambwira Yesu uhita wumva mu bwonko bwawe siretse ukiri mutoya yuko abantu bose bazi Yesu. Ariko ntabwo ariko kuri, dore ko twambara imipira yanditseho Yesu. Ntabwo ariko kuri rwose. Iyi si turimo ifite abantu bagera kuri miliyari 7 zirimo kwiyongera hafi 8. Abo bantu bose ntago bazi Kristo. Ubushakashatsi n'imibare bigaragaza yuko ku isi ya none hafi miliyari 3 z'abantu badafite access, ntago bafite access yo kumenya Yesu. Mwene magambo, nta muturanyi, nta torero, nta Bibiliya mu rurimi rwabo, nta kinyamakuru, nta televiziyo, nta kintu na kimwe baheraho mu rurimi rwabo. Impamvu ngo ururimi rwabo nuko Kristo umuntu amenya mu rurimi rwe. Ntago abantu bose bakoresha indimi z'amahanga. Yego abantu bagomba kubyumva. Hari umuntu buri aho ngaho nta rundi rurimi usibye urwa gakondo. Abo bantu rero bagera kuri hafi miliyari 3 z'abatuye isi, kandi abo ngabo nabari muri kino cyane twasomye. Nibo Yesu arimo kuvuga ati ibisarurwa ni byinshi, musenge kugira ngo data yohereza abasaruzi. So ikintu nkunda ni ikingiki, ibi ngibi nta bigiye abigishwa be babandi yabwiye ngo basenge ni nabo yohereza. Twebwe torero tugomba gusenga ngo Imana yohereza abasaruzi, ntabwo tuba turimo gusenga ngo Imana yohereza Abanyamerika, Imana yohereza abari bo bagenda twe dusigare. Oya, twebwe turi gusenga ni twebwe Imana ititubwira ngo mugende. Urumva rero ngo bimeze bite, ni miliyari 3 z'abantu, ariko kugira ngo wumve neza ibyo ari byo ntabwo bivuze ngo abasiga bose barakijijwe cyane. Urukumva muri za miliyari 7 nanone akavuze. Yego, ku bantu badukurikiye banyumve neza ngaho Pasa tweretse ko hari miliyari 3 zidafite amakuru ya Yesu. Kandi twe twicaye aha ngaha dufite amakuru, noneho tunambaye iyo mipira byandi twavugaga. Sinzi nimba abantu ari kumva ku gahinda, nitukumve nka Yesu, ariko natwe twirebe nimba ari ibyo n'abadukurikiye natwe ubwacu nimba ntacyo turi kubikoraho. Turabagome, turimana. Ntabwo ari ubu turabagome, ariko reka nkubwire ikibazo, ntabwo dukunda Yesu. Ubwo ni muri make nashaka kuzana ngo ukomerezaho tunabibone neza. Ntabwo dukunda Kristo. Maze iminsi ndimo kubaza abantu, ese Imana yicaye mu ijuru mutekereza ko ifite ikihe kibazo kihangayikishije? Imana ntabwo igihangayika. Ntabwo Imana ihangayika, ariko iramutse ifite ikibazo kihangayikishije cyaba ari iki? Abantu benshi baratekereza ko ngo Imana ihangayikishijwe na COVID. Ntabwo rwose mu bibazo Imana ifite nta kibazo ifitanye na COVID. Nuvuga ngo COVID ntabwo ari ikibazo ku Mana. Ubu ngubu isi yose yananiwe igisubizo, ariko ku Mana yo yicaye mu ijuru irimo kureba abantu yaremye badafite umuntu wo kubabwira.
ikanareba na ba bandi bumvise batarizera. Abo nibo bantu Imana babandi bo bayigize byigomeke. Yego. Abo bantu nibo bantu Imana rwose ibabashwe nabyo. So rero niba dukunda Yesu twakagombye kugira umutwaro nk'uwe. Kubera yuko murabizi Petero yanditse aya magambo ndibwira ko ari mu bice bitatu bya Petero niba nibuka neza umurongo wa 9 urwandiko rwa 2 yarimo kwandikira itorero riri mu karengane. Ryari itorero ririmo kubabazwa atari rya rindi ryacu ridamaraye rimeze neza abantu barimo kurya bakaryama duhora twumva imigisha nk'hano mu Rwanda nyine turi mu itorero ridafite akarengane. Andi matorero ku isi arimo kurengana. Ni babandi baravuga ngo mwami garuka. Urumva umuntu urimo kurenganwa azira Kristo. Isengesho ryaba ngo Mana uzaza ryari niko nibyanditswe bivuga. Uzaza ryari utuvane kuko turimo kurenganwa tuzira izina ryawe. Hano twebwe ko tari kurenganwa twe twibereye rwose mu byishimo. Kuza ntabwo ari ibya nona. Ntabwo dushaka ko garuka. Ntabwo umva itorero itari mu karengane rimeze neza nibyo rinabwiriza n'ibintu bipfuye. Unarebe abantu dukurikira babyumve neza ni naryo ritangira kuva mu byambere by'ukuri bigatangira kujya mu bidafite umumaro kuko uvuze ko icyo kintu turebe n'intumwa byababayeho. Intumwa zatangiye Petero, Yohana babwirizaga batangira kugabura ibyo kurya. Hako nabo bagira ahantu baravuga ati we twarengereye ibi si byo byacu. Ntabwo ibyo byacu reka dushaka abadiyakoni twe dukomeze umurimo wacu wo kubwiriza ijambo ry'Imana. So Petero urwandiko rwa 2:3 nashaka kubanza sasira ayo magambo mvuga ukuntu ryari itorero ririmo kurengana. Hanyuma Petero abandikira amagambo arababwira ati erega umwami Imana ntabwo itinze isezerano byo kugaruka kwayo nk'uko abantu babitekereza ngo ahubwo itwihanganira idashaka ko ari numwe warimbuka. You get that? Nubango niba ari ikintu rero kibaje Imana aka kanya ntabwo ari covid cyangwa ibindi bibazo wowe nanjye dushobora kuba dufite ni ukwibaza ngo Mana abantu Imana ubwo irimo kwibaza ni gute Pacifique Calvin itorero ryo mu Rwanda twagira uruhare mu kuvuga Yesu kugira ngo ubutumwa bwiza bugere mu bantu bose maze Yesu Kristo agaruke nk'uko Matayo 24:14 havuga ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami ngo buzigishwa mu mahanga yose nibwo imperuka izera ko ikaza. Pasi avuze ibintu byinshi ariko avuze ikintu kindi kiza gihindura nshaka ko aricyo twata twinjiraho ngo abantu ntago dukunda Yesu. Abantu dukunda Yesu abantu dukurikiye barimo. Probably natwe turimo. Ntago turi bugireho duvuga ngo uyu waramukunda wowe ntumukunda. Oya ahubwo wireka wirebe urebe siko kukunda Yesu. Ariko bivuga ntekereje koko Yesu muri Bibiliya tweretse ko Yesu yagize agahinda. Agira agahinda k'aba bantu benshi. Ibi bisarurwa byinshi bitarabona abasaruza. Muri abo basaru muri ibyo bisarurwa Pastor maze kubitubwira kandi turimo kubona ko ari na byinshi. None se ko twaye tumukunda Bibiliya iri claire gukunda se n'iki bigaragaza umuntu ugukunda mubana mu bihe byose. Umuntu ubabaye so mu bibabaje Yesu rero natwe bitatubabaje amugani wawe ntago twatumukunda. Hanyuma yabwiye abigishwa be nanone ababwiye ati ni mu nkunda muzitondera ijambo ryanjye. So ntabwo twavuga ngo dukunda Yesu tudakora ibyo ijambo rye ritubwira. This is a command. Urabizi ari ibintu bimeze nka suggestion. Abantu mwe baravuze ngo the great commission is not the great suggestion. Ntabwo Imana irimo kutubwira ngo nibishoboka muzabwiriza abantu hari ukuntu mumeze neza mudagifite ikibazo. Hari inshuti yanjye mvuga ukuntu badakunda Yesu. Hari inshuti yanjye ni tuze kubabwira ibintu byo gukurikira Yesu no gukora ubutumwa bwiza. Aravuga ati ngenza abanza nkora amafaranga kera nimara kuyagwiza muri retirement nibwo nzavuga ubutumwa. You get that? Nubango mugihe ngifite imbaraga nzakora ibyo shaka byanjye bya hano mu isi binryohera mbanze nyazigame noneho cyagiye ntagifite imbaraga nibwo nzajya kuvuga ubutumwa. Ndakubwira ngo abantu bavuga ko bakunda Yesu bafite iyo imibare imubwira ngo nzabanza nikorera ibyanjye none ibyo kumvira Imana nzabikora nshaje. Ikinababaje kuri icyo gihe nta nubwo kinabaho buryo nta gihe cyo kugwiza kibaho ntacyo ofete impamvu imwe dukora ibyo dukora ni ukora ko twasobanukiwe icyo Imana yakoze mu buzima bwacu mu kudukiza ibyaha. Niba twizera neza yuko Kristo Yesu ari ukuraho urubanza rw'ibyaha ko atari inzira yindi usibye inzira yonyine yo kwizera Yesu Kristo, hanyuma abantu bakaba bafite uburyo bwonyine bwo kwizera ari ukumva. Biri kavuga ngo bazumva bate, uwo ni Paulo bivuga ngo Roma, bazumva bate nta muntu wababwirije. Cyo ni ikibazo cya mbere dufite nk'abasaruzi, ni ukuvuga. Ariko saho honyine bazavuga bate batatumwe. Batatumwe. Ubwo ndi kuvuga abaroma bicicimwe. Urumva? Noneho wumve no iyo process.
hari abantu bagomba kwizera ari uko bumvishije ubutumwa bwiza. Abo ngabo ni ibisarurwa twabyumvise ni benshi cyane mu Rwanda no hanze. Ariko noneho hakaba n'aba kabiri bagomba kuvuga kubwiriza. Ariko nabo ntago babwiriza batatumwe. Aho rero hahitazamo shene y'ibyo tugomba gukora kugira ngo ubutumwa bwiza bugere mu mahanga. Niba tuvuga ngo abantu bahaguruke, ntabwo rwose abantu banyumva ni kubabwira ngo mwese mufunge ibikapu mugende yacu. Itorero ry'i Yerusalemu ryose ntabwo ryafunze ibikapu. Petero, Yakobo bakomeje gukora umurimo i Yerusalemu, ariko bafite Sawuli bamuhaye umugisha wo kugenda kuvuga ubutumwa bwiza. Bafite Barinaba, ubwo aho ngo ni muri Antiyokiya niho byahereye. Actually Umwuka Wera aramanuka bati umuntu hanyuze Barinaba, ariko ndashaka kuvuga ko nabo bahise bagiye i Yerusalemu kujya kuripotinga. Ntabwo rero bivuze ngo amatorero yo mu Rwanda afunge inzugi asohoke, oya, ahubwo mu matorero hagomba kuboneka abasigara bakora discipleship y'abanyarwanda, kuko cyo ni ikindi kibazo gikomeye. Tugomba gukomeza kurera abakijijwe bo mu Rwanda ngo bakomeze bakure, ariko tugomba no kohereza abagomba kugenda. Bene magambo ni ibice bibiri. Itorero rikwiye uyu munsi, itorero ry'u Rwanda rikwiye kudisciplininga abanyarwanda, kandi rikwiye no kugira abandi ribwohereze kujya kuvuga ubu butumwa. Bene magambo rikwiye kohereza abasaruzi. Yego. Bagomba gusohoka hanze ya comfort ya church yabo, bagatangira kubwiriza abaturanyi n'iki byandi byose navuze ntagomba gusubiramo, ariko bagomba no gutekereza ku mahanga adafite access ku butumwa bwiza. Niba batayazi, amakuru arahari rwose. Amakuru arahari, bashobora gukoresha imbuga zimwe nagaza amoko ataragibwamo n'ubutumwa bwiza. Kwa kiyo tuvuga abantu bataragibwa ko ubutumwa bwiza, tubabara mu moko, ntago tubabara just muri numbers. Tureba ubwoko, kubera iki ubwoko? Kuko ubwoko nibwo tubasha kumenya ngo uyu muco, uru rurimi ntago bazi Yesu, nta toro riba mu muco wabo. So bakagenda kubashakisha. Bamwe baratwegereye. So rero itoro rigomba kohereza. Ikibazo dufite, ngewe ndakubwiza ukuri, mfite abasore bumvise aya makuru barimo gusenga Imana ngo ibohereze, ariko bafite ikibazo kivuga ngo ninde uzatwohereza. Kuko ntabwo umuntu ahaguruka wenyine adafite support. Na yahe matorero mu Rwanda afite umumisiyoneri umwe asengera byibura buri munsi? Dufite abamisiyoneri b'Abanyarwanda, turabazi, tuzi amazina yabo, hari abo twohereje, ariko ndashaka kubwira ngo nta numwe ufite support ifatika y'itorero. Kubera iki? Itorero rihora rireba ibintu biri indana aho ngaho. Aho kugira ngo dutangire twubura amaso, ubu ndabiza abapasiteri baza kumva bati wa mwana we sha, turacyafite natwe ibibazo byacu byatunaniye. Ibibazo byose waba ufite nka pasiteri ntago bikuraho umuhamagaro wo kohereza abantu mu butumwa bwiza. Mu magambo, niba ufite budget ukora buri mwaka, ibyo bikakuraza inshinga ngo hari ikintu harageraho muri uyu mwaka nk'itorero, niba ivuga butumwa no gutwara ubutumwa bwiza bitari muri ibindi byose uri gukora ntacyo bimaze, kuko icyo nicyo kiri ku mutima w'Imana kurusha ibindi. Rero reka kumbwira ngo natwe dufite ibibazo, ibyo bibazo binyereke, niba atari ukuvuga ubutumwa bwiza ntabwo uri gukora mission y'Imana. Mu yandi magambo, ahanga icyo pasi ari kuvuga no kongera kubireba nyine mu yasho nk'uko uri kubivuga, ni wa muntu ukunda Yesu, ni wa muntu urimo kwitondera n'ijambo rye. None pasi unyemerere noneho use nk'ugira icyo kivuga noneho gutya, uyu muntu n'abashumba turimo kubivuga abatwumve neza icyo tugambiriye, n'abakristo by the way, n'abandi bo mu matorero, si uko turi kubaga ngo muve mu matorero ko bitari gukora ibyo, no, ahubwo icyo turi kuvuga ni ukujya natwe tuze kwireba urukundo dukunda Kristo. Nicyo pasi ari kuvuga. None pasi, watweretse ibisarurwa byinshi, utweretse abasaruzi ko bakenewe, by the way, abasaruzi ko bakenewe, kandi abasaruzi utweretse ko ari babandi bagiye bakurikiza ibingibi twagiye tubona, bazi ubwo butumwa bwiza, bigishijwe, boherejwe, kandi uvuze ko hari n'abandi bari ready koherezwa. So pasi, nkuko abivuze, hari n'abagiye dufite abari abashaka kugenda, dufite n'abagiye bakeneye support. None kuri iki kintu pasi, hanga no nshaka kukubaza kugira no turebe abadukurikiye ni benshi, none tukibaze bose ntago twamaze, nawe ubwawe wabivuze, ntago bose bari kugenda. Ese bo noneho nuki bakora muri uyu murimo? Twibuke nimba ibisarurwa ari byinshi, probably wenda bari mu basaruzi, nabo bamenye Kristo, bashobora kubwiriza abo twagiye tubona, abo babegereye, ariko se ni igiki bagiye gukora muri uyu murimo? Not only kubwira ababegereye gusa, no kubwira abana babo, kubwira ababyeyi, kubwira abanyeshuri, kubwira abo mukorana, ni igiki kindi gikenewe? Ese boba nuhe musanzu wabo bakora kugira ngo ubutumwa bwiza ujye no muri ya moko tukatumaze kuvuga? Yego, urakoze cyane.
ni bya bindi narimo kuvuga. Icya mbere basenge. Ego. Basenge kuko ni itegeko Yesu yabwiye abigisha ati musenge mwinginge nyiri bisarurwa. Icya mbere basenge ngo Imana ikomeze izana abasaruzi. Ariko basenge biteguye ko bashobora kuba igisubizo cy'ibyo basengera. Okay? Nuvuga ngo umuntu wese uri kunyumva akaba akunda Yesu agomba guhora asenga Imana ngo Mana ohereza abasaruzi. Ariko uko asenga murabizi gusenga biduhuza n'Imana. Gusenga iyo senga binkonectinga n'umutima w'Imana. So uko nkomeza nsenga rero mbisengera njya gusanga ngasanga nanjye nafashwe. Ngasanga nanjye natangiye kugira umutwaro nk'uw'Imana. So bakomeze basaba Imana niba batanabyumva basaba Imana ibumvishe ibibahe nk'umutwaro kuko niwo mutwaro w'Imana. Niba ari umutwaro w'Imana batangire babisengere. Icya kabiri babe igisubizo cy'amasengesho yabo yo kugenda. Icya gatatu ni cya kintu twavuze tuvuga bohereze abagiye baba supporting. Ni gute rero tubikora? Icya mbere abantu batwara ubutumwa bwiza bakenera abamisiyoneri bakenera amasengesho. Ego. Umisiyoneri wese dufite abamisiyoneri duhora dusengera. Dufite abamisiyoneri bagera kuri 4 hafi 6 dusengera buri gihe tubasabira Imana b'Abanyarwanda tuzi bari mu bihugu bitandukanye hano muri Afrika bose. Ariko dutangiye no kubona bajya no mu Burayi. Impamvu no mu Burayi bajyayo ni ukubera yuko naho batakaje ubutumwa bwiza. Mani magambo hari ibice bimwe na bimwe by'isi byari bizwi ko bidafite ubutumwa bwiza byari Afrika na Aziya. Ariko ubu ngubu n'abandi babutuzaniye b'Abanyamerika n'Abanyaburayi nabo batangiye gutakaza ubutumwa. Nabo tujya kubasanga tukababwiriza. Ariko ikindi kiri mu Burayi na Amerika nuko ibihugu byinshi bijyayo bihunga intambara. Urugero Abanyafrika bahungira mu Burayi, Abanyaziya bahungira mu Burayi nahe. Ugasanga rero guhungira mu Burayi nabyo iyo ugiye usanga ya moko yo muri Afrika no muri Aziya adafite ubutumwa bwiza ushobora no kuyasanga mu Burayi nabwo ukababwiriza. So ikintu gihari isi yose ahantu hose hakeneye ubutumwa bwiza ariko tugenda dutagetinga babandi badafite uwo kubabwira. So tukora iki rero? Turabasengera. Ego. Tubahereza support y'ibifatika. Kuko umuntu ugiye kuvuga ubutumwa bwiza hari igihe agenda aricyo cyonyine agiye gukora. Hari abagenda wenda bagiye no kwiga, hari abagenda bagiye no gukora n'akazi na business wenda bikaba byabafasha no kubaho. Ariko ibyo siko bose bibashobokera bitewe na context bagiyemo. Urugero naguhereza dufite abantu bagenda muri Sudani mu byaro bya Sudani. Urabona Sudani y'Amajyepfo ni igihugu rwose cyaguye n'intambara gifite amoko menshi ataragerwamo n'ubutumwa bwiza. N'ubu ngubu kiracyari ibibazo by'intambara. So urumva rero iyo umuntu agiye muri ibyo byaro iyo ngiye mu misozi nta kazi kabayo. Azabaho gute? Akenera support y'ibifatika kugira ngo bizamutunge. Akenera abantu bamuhereza support y'amafaranga. Reka ariko mbivuge amafaranga kugira ngo abashe kubona ibyarya. Ariko si cyo cyonyine, hari n'igihe agerayo ubwo ngiye gufata context y'icyaro agasanga abantu ntibazi no gusoma no kwandika. Akaba ari bo uziga ururimi rwabo. Yarangiza akanabatangira no kububakira amashuri nk'uko natwe byatugendekeye kera. Uzi ko dufite Abanyarwanda barimo gutangiza amashuri ahantu hataba amashuri. Kandi ari umwana w'umusore wowe nanjye. Akenera rero amafaranga yo kubaka byibura akantu kameze nk'ishuri. Akenera amafaranga y'ibikoresho. Ibyo byose si cyo toro tubereyeho. Niba Imana yaraduhaye umugisha abantu bakatuzanira ubutumwa bwiza ni gute twebwe tutarimo kubera abandi umugisha? Kuko Imana itureba ntabwo itureba nk'Abanyarwanda, itureba nk'itoro nk'umubiri wa Kristo. Abantu babyumve neza, Imana itureba nk'umubiri wa Kristo. So tugomba guparticipa mu mubiri wa Kristo ku isi yose tukabera umugisha ndetse n'abantu batari abo mu moko yacu. Rero gusenga, gutanga ibifatika, ibikoresho n'amafaranga kugira ngo bari abantu babashe gukora umurimo barimo gukora ndetse natwe ubwacu kugenda. Nicyo tugomba gukora. Pasi avuze ibintu bitatu ntekereza ko mu kanya gato turimo no kugana ku musozo. Avuze ibintu bitatu twese bitureba. Wowe udukurikiye, wowe watwumvishije, twese biratureba. Pasi ahangaha unyemerere noneho mvuge gutya, abantu batwumvishije probably ni ubwa mbere bashobora kuba bumvishe n'aya makuru yo kohereza. None uyu munsi amenye nyuma yo gusenga yumvishe avuze ati none reka nekereze nanjye kugira gutanga support. Ahangaha abantu batangiye gutekereza ngo bya bintu bisa amafaranga menshi. Rero nk'umuntu uri muri uyu murimo wagerageza gutanga ishusho kugira ngo hataza n'ufite wenda 1000, ufite 200, ufite 5. Ese ushaka kuvuga just naho utwereke ishusho ikiganiro kitaza kurangira tutamabwiye ko dore ko twavuze none n'ibintu biri pratique. So umumisiyoneri wese bafite budget bitewe naho agiye kuba budget ziba zitandukanye. Ariko reka mfate urugero, niba agiye gukorera mu cyaro ashobora gukenera urugero, ndatanga urugero rworoshye.
hari igihe asanga ari nk'ahantu ubwoko buba buri kure ashaba akenera nka moto n'urugero ngiye gufata hari igihe bafite nka budget ngo nzakenera nka moto yo kumvana ahantu hamwe nje muri iyo misozi nje kubabwiriza ubutumwa bwiza. Hari n'igihe ashobora gusanga abatuyemo adakeneye moto, adakeneye ibintu bikomeye, ariko akenera ibintu bitandukanye birimo amafaranga. So ku buryo ngiye mbona abamisiyoneri bacu benshi nta nubwo bafite budget nini cyane. Ni nkuko nawe utuye muri Kigali ugira besoin zisanzwe, nkuko nawe utuye mu cyaro ugira besoin zisanzwe, niko nawe aba afite ibyo akenera byo kubaho, kuko ni umuntu ugira ibyo akenera. Hari abagenda ari umuryango, ari umugabo n'umwana n'umugore we cyangwa n'abana be, so abo bose urumva budget yabo iraba ari nini. Rero ntago navuga ngo ndaza kugereranya gutya, navuga ngo bitewe n'umumisiyoneri naho agiye gukorera budget ye ibitandukanye. Ariko icyo waruvuze cyiza nuko ntabwo biba bigoye, kuko iyo tubikoze turi benshi, yego, icyo wowe uzanye nanjye icyo nzanye kirabafasha. Icyo bakenera kenshi bakenera uburyo buhoraho, yes. Kubera iki uburyo buhoraho? Ni nkuko nawe iyo ukwezi gushize uba ufite ibintu ukeneye. So iyo rero afite abantu biyemeje, urugero natanga, hari abamisiyoneri baba bakeneye 300 ku kwezi. Icyo gihe abonye abantu 10 bamwereze mu 30, 300 aba yageze. Ariko urumva 30 ni menshi, 30 ntabwo abantu bose bayabona. Cyangwa abonye 30 ni 10. Ariko abonye 30 n'abantu ni 10. Abonye 60 urumva ni 5. So rero uko umubare ugenda ukura w'abatanga niko na burden yo gutanga yoroha. Birumvikana rero yuko umuntu wese icyo yaba afite cyagira umusanzu contributinga mu gutumwa ubutumwa bwiza bugenda, kandi iyo tubikoze turi benshi. Ikibazo dufite ntago ari amafaranga tudafite. Mubwiza ukuri abantu muri Kigali bagenda muri restaurant bakakubita 10,000 ni bangahe? Ni benshi. Ariko n'abandi nzi batabona 10,000 ariko ashobora kubabona 1,000, hari ababona 50, hari ababona 100. Hari navuga ati ngiye ibintu byo gutanga buri kwezi sinzabivamo kabisa, ibintu byo kumesa 10,000 buri kwezi ngeze njya mbereza 200 birangire. It's fine. Ayo ngayo yaje akiyongera kuri ayandi make bigenda bikora umurimo, kandi ugasanga wa missionary wacu abashije kubaho, abashije no kuvuga ubutumwa bwiza ahantu yagiye. Yes. Pasi arakoze cyane, atweretse uburyo byakorwamo, ariko avuga ijambo rikomeye ngo mu buryo buhoraho. Ibi mpamvu mu buryo buhoraho tubivuge neza nuko tuzi neza ko ubuzima buhoraho nyine. Uri muri Kigali bakwishyuza buri kwezi. Kurya buri munsi, ariko byo wenda tubare ko ushobora kwiyiriza no kubikora utabiteganyije, ariko twishyuzwa buri kwezi. Mu yandi magambo natwe twabigerageza bikaba ari ibya buri kwezi, cyangwa se nk'uko bivuze ukavuga ati wenda buri kwezi simbishoboye, ukavuga ati mu mezi 6 ngenza nzambehereza aya, ariko ngaruke nyuma y'amezi 6 nabyo byashoboka. Reka nkubwire inyungu yabyo rero. Inyungu yabyo ni Yesu yavuze. Yesu arabwiye ngo aho ubutunzi bwanyu buri niho imitima yanyu izaba. Ntabwo aho imitima iri ari ubutunzi buba. Abantu babyumve neza. Aho ubutunzi bwawe ububika niho umutima wawe uzaba. Niba ubutunzi bwawe uhora ububika gusa mu bintu byano mu isi, njya mbabazwa n'abantu tububwira ibi bintu akanga ati Pacifique ndi kubaka inzu, nta kintu naguhereza. Can you imagine? Ngo mfite credit y'imodoka, ngo ntago mfite amafaranga yo gutanga mu ivugabutumwa. Umutima we ubiri hano mu isi, uri kubaka inzu, uri gufite ama credit hano mu isi, wananiwe kugira icyo tanga mu bwami bw'Imana. Nuvuga ngo umutima wawe rero please ukomeza investinga mu bintu byano mu isi, niko n'umutima wawe uzibera mu isi gusa. Please umutima wawe ushira mu bwami bw'Imana, ubutunzi bwawe ubika mu bwami bw'Imana, please umutima wawe uba mu bwami bw'Imana. Pastor naho ngaho nta nubwo bisaba mesha. Nimba ari ya buri kwezi 5,000, 10,000 ko mubizuga ukarwana nabyo. Isacrifier nimba uri umujene uyirize kabiri, vuga ati byibura ibyo 5,000 nubwo ndi kwishyura credit y'imodoka nyashira ahantu. Ayo ngayo naza kiyongeraho kuri twese twabyumvishije, azafasha umumissioneri umwe cyangwa babiri cyangwa batatu, cyangwa se namwe muri badukurikiye hagire n'abandi bahaguruka, Imana ikore ku mutima nabo bagenda. So tugana ku musozo Pasi. Waretse ngavuga ikintu kimwe mbabarira. Abantu batatwumva ko turi gusabiriza. Yes. Abantu batwumve neza. Ntabwo iyo tugira abantu gutanga mu bwami bw'Imana tuba turimo gusabiriza. Hari abantu bashaka kuba turadutipe bana. Ntabwo dusabiriza, ni privilege idasanzwe gukorana n'Imana yo mu ijuru. So niba ari ikintu ngiye nshimira Imana, nta missionnaire numwe, dufite missionnaire bamaze imyaka 10, abamaze imyaka 5, nta muntu numwe wari wicwa n'inzara. Ubyumve neza. Kandi bose nta muntu numwe ufite itorero rimwereza wenda nk'ibihumbi 200 ntawe.
ni abajene, ni abantu bumva uyu mutwaro bagenda bitanga. So ntabwo turi gusabiriza, nta misiyoneri n'umwe tuzi wishwe n'inzara, nubwo nabyo baba biteguye no kwicwa n'inzara. Usibye n'inzara n'urupfu baba rwiteze. Umuntu wemeye kujya mu bwami bw'Imana no kuyumvira ibice 10 biratugaragariza bya Matayo hande twatinze yuko baba biteguye no gupfa bazira izina rya Kristo. So rero abamisiyoneri basaba inkunga baba barimo kukubwira ngo ngwino nawe ugira amahirwe yo gufatikanya n'Imana natwe mu gukora ibintu bizabaho for eternity. Ngo ibihano byo mu isi byose bizarangira, uzubaka, uzabyara, uzagira gute, byose bizarangira, ariko nugira icyo utanga mu bwami bw'Imana icyo kizahoraho kugeza mu bugingo buhoraho. So rero ni amahirwe turi kuguha, ntabwo turimo gusabiriza kuko nta n'umwe wishwe n'inzara kugeza uyu munsi. Yes, Pastor bivuze neza, ntabwo turi gusabiriza, ariko nanone reka tubivuge, ni amahirwe ugiriwe. Ni amahirwe ugiriwe kugira ngo nawe ukorane n'Imana muri uyu murimo. Nimba hari Pasi ari kuvuga, yavuze ibi bintu ngira ngo wenda abantu nibaza no kubyumva n'aba Paulo barasapotingwaga cyane, mu byumve neza. Nimba koko turi ubuzima uyu mwaka ndatekereza tuzarushaho gutinda cyane ku bintu bishobora gutuma twumva ko Yesu yatubera urufatiro, tuzanabibona. Gusoma Bibiliya bigomba kuza mu bya mbere. Nusoma Bibiliya uzabona ko nabo barasapotingwaga. Utazavuga ngo turi kuvuga ngo bagende nko batagiye gukora ngo tuzaje ngo batungwe natwe. Ayo tubaha nawe yabatunga. Ntabwo yabatunga nkuko Pasi yabivuze, umujene ungana nkatwe ugiye muri icyo cyaro cyo muri Sudani, ntabwo agiye gukurayo korota, ntabwo agiye gukurayo zahabu, ahubwo agiye kuvuga Kristo udupfiriye, Kristo wamenyaga guhindura ubuzima, Kristo wakuzaniye amahoro. Tugana ku musozo, unyemerere Pasi ngusabe ugira icyo tubwira dukorana none kuri conclusion. Watubwiye ko ari ugusenga nkuko na Yesu yavuze ngo dusenge umwami Imana yohereze abasaruzi mu bisarurwa. Kandi ikindi ndashye nawe wongere uvuge kuri rwa rukundo. Ngiye numva ibi bintu byose ari urukundo. Ibintu byose ni urukundo, no gutanga kwawe ntabwo turi kuguforce, bibe mu rukundo. So rero Pasi tugana ku musozo, wagira icyo tubwira. Hari umisiyoneri umwe witwa Santella yatwaye ubutumwa bwiza, ari umwongereza, yatwaye ubutumwa bwiza mu Bushinwa, hanyuma akazajya yakira abajene baje kuvuga ubutumwa bwiza. Yabakoreshaga interview ababaza ngo niki cyatumye muvi wanyu muzana ubutumwa bwiza mu Bushinwa. Abantu bakamubwira ati twasomye Matayo 28, twabonye ko isarurwa ari byinshi, twabonye ko abasaruzi ari bakeya. Akababwira ati musubireyo. Bakibaza kubera icyo dushubijeyo kandi ari byo birivuga. Akababwira ati ikintu kizatuma mutinda hano si umutwaro w'abarimbuka, ahubwo n'urukundo mukunda Kristo cyane. No kuvuga ngo igituma umisiyoneri abasha kubwiriza ubutumwa bwiza agatinda ahantu si uko gusa abona abantu barimo gupfa akaba ari bagira umutwaro, ibyo ni byiza, ariko igituma atindayo ni urukundo akunda Kristo. Kubera iki? Kuko abantu hari n'igihe nabo baba bashaka kumwica, abantu bagiye gutwi baba bakwanga rimwe na rimwe. So rero ntago rero urukundo rwo kubakunda gusabo ariko rwatuma uguma aho ngaho, kurusha urukundo ukunda Kristo rwa rundi rukomeza rugusunika, rugusubizamo imbaraga mu gihe wacitse intege, mu gihe wumva byananiranye. Hari igihe abamisiyoneri, dufite abamisiyoneri bamaze imyaka irenga 5 batarabona n'umuntu ukizwa. Byumve neza, ntago abamisiyoneri bagiye bahita babwiriza abantu ngo bakizwe. Kubera iki? Nuko aba bantu tuba tugiye kubwiriza bafite indi myizerere. Icyo nicyo cyane bagende kumenya. Kuki dufite miliyari 3 z'abantu batarumva ubutumwa bwiza? Nuko bafite ibyo bizera. Abenshi ni abisilamu, ni umubare munini cyane. Abandi harimo abahindu, turabazi, harimo ababudiste, harimo abizera imyuka, ibintu bya gakondo, harimo n'abandi batemera ko Imana ibaho. Wumva rero iyo ugiye kumubwiriza ntutekereza ko ari kimwe kwa kundi ubwiriza umunyarwanda ngo Yesu aragukunda, ntabwo uhita ugenda umubwire Yesu aragukunda. Bisaba kwiga ururimi, bisaba kwiga umuco, bisaba kugira ngo akwizere ube inshuti ye. Ibyo rero ntabwo ari ibintu bikorwa gutya. Hari n'igihe baba bakwanga rero. Wumva rero abantu uje kubwiriza banakwanga, ikizatuma uguma aho hantu imyaka 10, 20 ni iki? Ni urukundo ukunda Kristo. So abantu banyumva, niba udakunda Kristo ibintu ndi kukubwira ntabwo bikureba. Bireba abantu bakunda Kristo, cyangwa reka muri ikindi jambo bireba abigishwa ba Kristo. Kuko abantu benshi bitirirwa Kristo ariko atarabigishwa be. Ibintu twavuze byose ni iby'abigishwa be. Genda usome ubutumwa bwiza uraza kubona icyo gukurikira Yesu bivuze ko ari ukwemera gupfa uzira izina rye. Pasi ari ahangaha nkuko mubizi mu biganiro tujya dukora, ntabwo njye nemera ko n'abatarakunda Kristo n'abataramenya Yesu baviramo. Hari inkuru nziza. Pasi wayimvugiye. Inkuru nziza ni yingiye Imana ndemvuga akantu koroshye cyane. Niba ari umurongo uzabera urubanza abantu hafi ya bose mu rurimi rwacu rw'abanyarwanda n'indi moko, ni Yohana 3:16. Kuko Imana yakunze abari mwisi cyane, nibyo byatumye tanga umwana wayo umwe w'ikinege
kugira ngo numwizera utarimbuka ahubwo uhabwe ubugingo buhoraho. Ikindi kuko Imana itatumye umwana wayo gucira witeka bari mu isi, n'umurongo wa 17, ahubwo yamutumye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Niba utwumva umenye ngo ufite urubanza imbere y'Imana. Imana igufitiye umujinya kubera ibyaha ukora. Irabifite pe, biravuga ngo Imana ifitiye umujinya n'ababikora izabahana. Ariko ni wizera umwana w'Imana uri kinege watambwe kubw'ibyaha byawe, urababarirwa, umujinya w'Imana ugukugweho, ubone gukiranuka kw'Imana, uzabona ubugingo buhoraho. Amen. Nari mbivugiye wowe utarizera kugira ngo ugirirwe ubu buntu ntibirangire gutya. Twavuze aya makuru probably nawe wari uri mu bisarurwa, ariko uyu mwanya ni umwanya mwiza nawe wo kugira ngo nawe utere intambwe usanga uyu mukiza. Pasi wakoze. Wakoze kuba wadukurikiye. Icyo twari turimo kuganiraho, ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Ijambo twaribonye ni uko basengera. Reka dusoze dusenga. Pasi dusengera. Mana turagushimye cyane kuko iwe ni umurimo wawe. Twabivuze ko ntabwo ari twebwe tubikora. Njyewe ntacyo nakora, n'umuntu wese uri kutwumva ntacyo yakora. Ni umurimo ukora mu buzima bwanjye kuko namaze kwizera, ukama umutima wo kukumvira no kugukunda. Ndasengera abantu bose bamaze kwizera ubutumwa bwiza ngo Mana ubaho umutima wo kumvira ijambo ryawe no kumvira uyu muhamagaro wo gutuma Kristo amenyekana mu isi yose. Ndasengera batarakizwa batwumvise kugira ngo aya mahirwe bo kumva no kwizera bumvise akanya, Mwami Imana yacu ukingura imitima yabo, bakire iyi mpano y'ubuntu bw'Imana yitwa agakiza. Tubisenze mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'umukiza wacu. Amen. God bless you all.